Wahisemo neza cyane guhitamo kubana natwe aha ngaha. Gusa nimba utarakora subscribe, kora subscribe aho ngaho munsi kugira ngo ujye urebera ibintu byinshi byiza bigiye bitandukanye mba naguteguriye, harimo ibyegeranyo bigiye bitandukanye, amakuru agezweho nk'aya ngaya kandi ashyushye, ndetse n'indirimbo zigiye zitandukanye z'abahanzi mukunda. So nimba utarakora subscribe rero, kora subscribe aho ngaho munsi, tuze kubana nyine, ubashe gukurikirana n'iyi video naguteguriye aha ngaha. Mu minsi yashize hari indirimbo yavuzwe cyane yitwa Ba Intwari, indirimbo nyine yahimbwe n'umuhanzi witwa Lion Gaga. Ni umuhanzi nyine muri iyi minsi uzwi mu ndirimbo zo guhimbaza Imana, ariko nyine yari indirimbo y'umuco nyarwanda, gusa yaje kwamaganwa n'abantu bagiye batandukanye, abayobozi ndetse n'abandi bantu bashinzwe gushyigikira umuco nyarwanda. Iki rero cyaje kuba intandaro yo guhagarikwa kw'iyo ndirimbo nyine, ni uburyo abakobwa barimo bari bambaye, ku buryo nyine bari bambaye hejuru, bari bambaye ubusa, nta kintu bari bambaye, amabere yabo bakaba barimo kuyagaragaza. Abantu nyine bashinzwe gushyigikira umuco nyarwanda no kuwurinda bakaba baraje gutangaza ko ibi bintu binyuranyije n'umuco nyarwanda. Ubwo abanyamakuru batandukanye begeraga uyu muhanzi Lion Gaga nyine bamubaza uruhande rwe nyine kuri iyi ndirimbo yaje gukora, yaje kubasobanurira neza avuga ko aha ngaha yaje kugaragaza script nyine yakinishijemo abakobwa, ashaka kugaragaza uburyo abakobwa bo hambere bambaraga, uburyo bari bameze, ku buryo neza neza urebye iyi video ushobora kugira ngo yafashwe mu 1950 wenda, dore ko amashusho arimo nayo yari black and white, kandi bikaba bigaragara neza nka kwa kundi bambaraga mu bihe bya kera. Nyuma y'amagambo menshi cyane agiye atandukanye avuzwe ku ndirimbo Bintwari, uyu munsi rero uyu muhanzi yaje gusohora indirimbo ye nshyashya yo kuramya no guhimbaza Imana, indirimbo yise Nta Joro i Siyoni. Lion Gaga yaje gukinishamo abandi bantu babiri bigaragara ko bari bambaye ubusa, gusa nyine baba barimo gukina role ya Adamu na Eva ubwo baba bari mu busitani bwa Edeni. Ubwo abanyamakuru begeraga uyu muhanzi Lion Gaga bamubaza nyine icyamuteye gukora iyi ndirimbo, yavuze ko impamvu yakoresheje abantu bambaye ubusa gutya ari kugaragaza ishusho nyayo y'ubusitani bwa Edeni, y'uburyo ukuntu bari babayeho bonyine mu ishyamba, dore ko bigaragara bari gukina role nyine yo kurya urubuto. Lion Gaga rero aha ngaha yaje gukomeza asobanura ko iyi ndirimbo nyine igaragaza uburyo ki abantu bazajya mu ijuru bazaba bari mu byishimo bitangaje nk'ibyo Adamu na Eva barimo aha ngaha muri Edeni bataracumura. Nyandikira comment aha ngaha umbwire uti ese ibi bintu byo gukoresha abantu bambaye ubusa muri video ubibona ute? Ese birasenya umuco nyarwanda cyangwa birimo birawugaragaza biwutwibutsa uko byari bimeze? Mwakoze kubana nanjye, nimba utarakora subscribe rero kora subscribe, Imana ibahe umugisha kandi tuzabonane ubutaha, ciao ciao.